imyitozo ndakeka cyari cyumweru cya mbere gishize mutangiye imyitozo abakinnyi kuva muri pre-season mabasanze kuri uru rwego bona muri iki cyumweru bari kwakira gute imyitozo muri kuba murakoze cyane nibyo koko nibwo tugitangira imyitozo abakinnyi abo twasanze bakeya bari basigaye urwego birumvikana ko bamaze igihe badakora urwego ntabwo bari rwiza ariko ubu nyuma yo gukora amateste tukareba uko bahagaze ubu nibyo tugiye kugenda dukoraho kugira ngo tugende tuzamura urwego rwabo ariko bavuga ko muri rusange uko tugenda gukora umunsi ku wundi hari ikigenda kizamuka bijyanye n'urwego rwabo cyane cyane rwa fitness ko arirwo tuba turi gukora kuri mu cyumweru cya mbere. Intego za Musanze Football Club muri uno mwaka w'imikino ni izihe, hanyuma unatubwiye no ku masezerano asinya imyaka ingahe mwumvikanye iki n'ubuyobozi bwa Musanze, hanyuma abakinnyi tubonye abangaba naba cyangwa hari n'abandi mugitegereje? Ya navuga ko abakinnyi ni bakeya basigaye muri Musanze, hasigaye abakinnyi barindwi umubare basanzwe bakina, urumva ko tugomba gushaka abandi cyane cyane ariko twibanda no ku basore bavuka hano, twongeramo n'abanyamahanga birumvikana cyangwa se n'abandi banyarwanda bazi gukina umupira. Iyo niyo ntego ya mbere. Intego ya mbere ni ukuvuga ngo tugomba kuzamura abana ba hano Musanze. Intego ya kabiri ni ukuvuga mu Musanze nayo ni ikipe ihatana. Iyo uhatana rero ushaka kugera ku byiza. Ibyiza byose rero turifuza kubigeraho. Ku bijyanye n'amasezerano navuga yuko nasinye imyaka ibiri. Muri iyo myaka ibiri rero umwaka wa mbere navuga ko ari nko kubaka ikipe, umwaka wa kabiri ni ukugera ku byiza byose bishoboka biba mu mupira w'amaguru. Hanyuma muri shampiyona tugiye gutangira biravuga ko wenda nubwo Ferwa afite arabitangaza muri abanyamahanga uziyongera yiyongeremo umubare w'abanyamahanga benshi amakipe ubona ko ari kwiyubaka ashingiye ku banyamahanga, ni shampiyona mwitezeho iki? Hanyuma nk'umuntu wakiniye muri shampiyona ibamo abanyamahanga benshi, ni iki abanyamahanga bazanira ritimu ya shampiyona y'u Rwanda? Nabivuga mu buryo bubiri, cyane cyane umupira w'igihugu urererwa mu ikipe y'igihugu. Ku bijyanye n'umupira muri rusange n'amaclebe navuga ko urwego ruzazamuka, abazakina mu ruhando mpuzamahanga navuga ko hari byiza bazakora ugereranyije n'ibyajyaga bakora wenda bakinisha abanyamahanga, abakinisha abanyarwanda. Noneho ku bijyanye n'ikipe y'igihugu navuga ko nabwo ari byiza, hari abo bakinnyi bazazamura urwo rwego rwabo kubera ko bazabahangana n'abakinnyi bakomeye. Hanyuma noneho ku bijyanye n'ikipe y'igihugu ariko y'abakinnyi bakina imbere mu gihugu, haramutse habayeho umubare mwinshi w'abanyamahanga bagera nko kuri barindwi, ubwo urumva wenda baramutse ari beza kurusha abanyarwanda, urumva ko hajya hakina icyo gihe barindwi, abana b'abanyarwanda wenda ntibabone umwanya wo gukina, wenda ubwabona umwanya ni nka batatu. Urumva ko ku bijyanye n'ikipe y'igihugu abakinnyi bakina imbere mu gihugu ho ntekereza ko habaho imbogamizi, ariko muri rusange umunyamahanga baramutse ari beza baje bafite urwego rw'amakipe y'igihugu, bafite amaselekisiyo mu ikipe y'igihugu, hari icyo byakongerera abakinnyi bacu. Nk'uko wari ubivuze ati twakinnye mu bakinnyi b'abanyamahanga, nibyo koko hari byinshi twabigiragaho, hari byinshi batumaga dukora, niba wagomba gukora 100% ahubwo ugakora nk'150%. Ntekereza ko ibyo rero bigenda bizamura performance y'umukinnyi ku giti cye, y'abakinnyi, y'umupira w'igihugu. Navuga ko ni byiza mu ruhande rumwe, ariko nanone wenda ku ikipe y'igihugu y'abakinnyi imbere mu gihugu navuga ko hazabaho kutagira amahirwe cyane. Nabahe bakinnyi utegereje bazakina ku ihe myanya, nabahe wasabye ikipe wumva ukeneye ubategereje ryari? Yes, abakinnyi urebye dukeneye benshi, navuze ko dufite abakinnyi barindwi. Ntekereza ko uwa mbere twamubonye ni umunyezamu, azaza afatanye n'abari bafite basangira ubunararibonye. Dukeneye cyane cyane noneho dukeneye abakinnyi bo muri departement y'imbere. Dukeneyemo abakinnyi nka babiri bo ku mpande, dukeneyemo n'undi mwataka uzaza kubafatanya n'abari bahari na Peter, noneho tugakina n'umukinnyi n'abakinnyi nka babiri bo hagati ukina asatira n'undi ukina yugarira ariko bakinamo hagati. So ndatekereza abo ngabo tubabonye hari ibyo twazakora byiza. Barahari se muri kurambagiza cyangwa bimeze bite? Iminsi nk'ibiri itatu hari abari bahari ariko twabonye ko atari bo twifuza, ubu twakoze andi makontakt turimo turarambagiza. Iminsi mikeya turaba ndatekereza ko tuba tubonye igisubizo. Ariko Coach Sostene, iminsi iragenda, niba nta gihindutse batubwira ko shampiyona izatangira kuri 17, iminsi iragenda kandi ugomba wenda no gukina n'imikino y'igicuti kugira ngo urebe ikipe yawe, ese nayo urayiteganya nabyo wabitubwiraho nacyo? Nibyo koko urateganya imikino y'igicuti kugira ngo urebe abakinnyi ufite, kuko n'ubundi abari bahari ni bakeya.
ugereranyije n'ikipe yari hari ubushize urumva ko tugomba gukina iyo mikino ya gicuti kugira ngo amatomatisme kugira ngo dukore ikipe ntiyabe umukinnyi ku giti cye so abanyamahanga nibyo koko iminsi irimo iratugendana natwe turakora ibishoboka byose muri iki cyumweru byibuze tube twabonye aba turi kwifuza umuntu ufite experience mu mupira nk'umutekinisiye amakipe 18 kuri 16 akina shampiyona afite abanyezamo b'abanyamahanga ni iki bivuze ku banyezamo mu Rwanda na abanyezamo babuze na abanyezamo bamanura urwego ni ishuri ry'abanyezamo mu Rwanda ridahagije ni iki cyabaye eh navuga ko ubundi mu madepartement twa dufite mu myaka yashize cyane twa dufite abadefenseri dufite na n'abanyezamo cyane ariko ubu ndatekereza ko abadefenseri barahari department yo mwizamu yo abanyezamo baragabanutse abare bahari barimo bararangiza kariyeri hanyuma harimo generation cyasha irimo kuvuka natekereza ko hagati ya generation ya mbere niyiriho nta gukurikiranya kwabaye kugira ngo byibuze bategure abandi bazabasimbura niyo mpamvu uri kubona amakipe menshi hafi 18 nkuko ari bivuze ari kugenda ashaka abanyezamu b'abanyamahanga ariko nabyo si bibi kuko abo bana bato ya dufite hari icyo bazigira kuri abo banyezamu b'abanyamahanga kuko n'abanyezamu benshi bakina mu makipe y'igihugu urumva hari icyo bazabigiraho mu myaka wenda nk'ibiri tatu ndatekereza wenda ko tuzongera tugasubira nka kera dukoresha abanyezamu b'abanyarwanda uvuze ko mugiye gushingira ku kuzamura abana bavuka i Musanze kubashyira muri Musanze Football Club amakuru ava muri Ferwafa avuga ko amakipe azakina shampiyona umwaka utagomba ko afite amajenior se mwamaze gutoranya junior ya Musanze abo bana hari imikoranire ya nk'umutoza mukuru wa Musanze n'abatoza bazaba bashinzwe kubatoza ni imeze gute ya hano hari abashinzwe amakipe y'abana ubu nibyo nabyo ababishinzwe ntekereza ko bari kubikoraho ariko abo turi gukorana nabo nabo bari basanzwe bafite impano bari bari muri junior umwaka ushize turimo turerebamo abo twafata byibuze tuvuge tuti dushobora gukoresha n'abana b'Imusanze bagera nko kuri batatu ikipe yabo nyibyibuze nabo bakayumvamo ndatekereza ko ari muri iyo gahunda rero ariko ubwo n'ababishinzwe nyine barakorana n'ayo masantre kugira ngo byibuze junior nazo zageze ikina ko niwo musaruro w'amakipe yacu hano mu gihugu umutekinisi bivuze iki kuba ikipe yabira aho hantu ikabikinisha abakinnyi bavuka aho hantu urumva icyambere ni motivation icyambere ni motivation kubera yuko na karere kabo na niho bavuka urumva icyambere ni umubyeyi yaje kureba akabona harimo umwana we icyo cyambere arishima akunda niyo kipe byibuze ntabaru wa hano uvuka Musanze ugasanga wenda ashyigiye ikipe y'Ikigali ariko bonye harimo umwana we ndatekereza ko icyo ngicyo gishobora gutuma byibuze nawe ayikunda Coach Sostein wari uvuze ku kijyanye nuko mu masezerano mwagiranye n'ubuyobozi bw'ikipe ya Musanze FC umwaka wa mbere baguhaye ko wakubaka ikipe bifuze yuko nta kindi kintu baguhaye wenda nk'umwanya ikipe izarangizaho nibyo wenda mwavuganye kubaka ikipe nta kindi mwavuganye ari abakinnyi ari abatoza ari abayobozi ni ukuvuga ngo ubuhatana ari umutoza kugira ngo ukore ibyiza uri umukinnyi kugira ngo ukore ibyiza mu byiza rero habarimo gutsinda habarimo kuza mu myanya myiza habarimo gutwara ibikombe ntekereza ko ibyo byose biri mu ntego zacu nibidukundira ndumva arizo byaba muri mu ntego zacu ariko nta pressure ufite y'umwanya bagusabye pressure yigomba kuyigira ugomba kuyigira ariko ugomba gukora nubundi nyine kuko nubundi udakoze ufite intego pressure navuga ko ari nk'intego ukoze rero udafite intego icyo gihe ntacyo wageraho akazi kose waba uri gukora wawiye wihaniye he nge ni hano nukubaka ikipe ihatana kandi ishobora kugira ikigeraho muri shampiyona yo mu Rwanda.